Ndimo ndajya mu rugo. Yes, mwalimu nababwiye ati ngewe nzayamvumbura n'abantu bitsimbye ukuntu. Ndi kumwe na Casemiro. Casemiro, genda gufana cyane, bro. Médiateur emblématique kuri brasseur stabilisateur arrangement amplifier node mika please. Wa mbere, oya, unyitabira telefone. Uwo muntu mukupe urwego rwa mwarimu ni izina ry'Imana, nanjye ubanze bigaragare ni izina ry'Imana. Casemiro, ni ukuri. So tuvuye kwirebera match twese, turi abasportif. Casemiro ntakunda kuvuga cyane, ariko Casemiro, icyo nakubwira, nabwo ati: "Man, uzahirwe, man." Kandi Abanyarwanda nyine bakunda umuntu nyine wabahaye ibyishimo, kandi ujya ugerageza mu bushobozi bwawe, ukagerageza kubitanga kabisa, ugafatanya na bagenzi bawe muri équipe nationale. Uyu munsi wa none se uri muri vacances, bimeze bite? Uyu munsi wa none uri i Kigali mu iyihe gahunda? Uri mu rugo? So nkundira abantu rero, Casemiro. Ariko gira ijambo ubwira Abanyarwanda rero twigendere. Uyu Abanyarwanda bagukunda, uri umuntu w'abantu, bro, yego. Bagukunde, bagukunde kabisa. None se abandi bo baba Abanyarwanda bo bigende bite? Bagomba gukunda. Bankunda. Cyane. Kandi nawe urabakunda, bakunda kurusha. Urwo rwego rego ya.